Ngusuhuze cyane, nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza, ngushimire cyane kuba ukurikira iyi channel uyu munsi. Tukaba tugiye kugaruka kuri iyi minsi mikuru y'impera z'umwaka, ariko bidasobanuye ko iyi video uzayireba mu bindi bihe nawe itazamufasha, kuko izagufasha cyane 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 ko n'iminsi mikuru ihora igaruka. Icyo tugiye kugarukaho uyu munsi ni ikihe? Ni ibitekerezo cyangwa se kukungura ibyo mushobora gukora nk'abantu babiri bakundana, nk'abantu babiri barushinganye. Ni ibiki mushobora gukora muri iyi minsi mikuru isoza umwaka, hanyuma urukundo rwanyu rugakomeza kwiyongera, urukundo rwanyu rugakomeza gusagamba. Ni ibintu bigera kuri bitandatu rero nguhamo nk'ibitekerezo. Of course hari ibyo wamaze gutekereza uzakora n'umuryango wawe, ntabwo bibujije yuko ushobora kongeramo bimwe muri ibi ngibi ngiye kuvuga nonaha, nta nubwo bibujije ko ushobora gusanga bimwe ndi buvuge hari bimwe ibyo wari watekereje, cyangwa se ugasanga hari n'ibyo mvuze wumva utanakora habe namba. Kwibutse gukanda subscribe, kubera ko iyo wayikanze bituma umenya video zasohotse, hanyuma ugahita umenya izo uza kureba utagombye gutegereza igihe zizaba zarabaye umuranzi, cyangwa se wumva abandi bazivuga utarazirebye, cyangwa se muze kureba video kandi zirimo zigutesha umutwe gusa zitari zigushishikaje, kubera ko wapfuye kuza gufungura gusa utabanje kureba. Ariko iyo wasubscribinze, ibyo byose bimenya mbere y'igihe. Icya mbere rero gikomeye cyane kurusha ibindi kandi benshi bakunda no gukora, kikaba ari n'ikintu cyiza cyane, ni ikintu cyitwa gusohokana. Gusohokana ahangaha mvuga ariko mugasohokana muri babiri. Gusohokana muri babiri ni ikintu cy'ingenzi cyane, kubera yuko hari ingo nyinshi uzasanga ibintu byo gusohoka abantu ari babiri barabyibagiwe cyangwa se batakibishobora. Ugasanga iyo musohokanye n'izindi familia z'inshuti zanyu nibwo mwumva mwisanzuye cyangwa nibwo mubasha guseka, kubera ko buri gihe iyo mugarutse mumaze gusohokana nabo cyangwa se mumaze kuganira nabo cyangwa mumaze kubasura, iyo mugeze mu rugo muhita muceceka, muraceceka ntimwongere kuvugana, mukaba quiet, ntumenye yuko ari babandi bakoze bari kumwe n'izindi nshuti zabo baganira baseka bishimye. Iki gihe rero cyo mu mpera z'umwaka ni igihe cyo kwibuka bya bihe byanyu muri babiri gusa, kuko bya bihe byanyu muri babiri gusa nibyo byatumye niyemeza kurushinga, ubu ngubu mukaba mufite urugo rukomeye. Ni byiza rero kugira iki gihe cyo gusohokana muri babiri gusa, niba mufite n'abana, abana mukaba mwaba mubaretse tukababarira mu bandi bantu basigaye, mugasohoka mwebwe muri babiri gusa. Noneho muri iki gihe cyanyu cya mwenyine mukirinda kugaruka ku bintu byabatesheje umutwe muri uyu mwaka, ahubwo mukagerageza kugaruka ku bintu byiza. Bisobanura ngo ni igihe kitari icyo kwitana ba mwana, ni igihe kitari cyo gucyurirana, ni igihe kitari icyo gufata igihe cyo kuganira ku bintu bitagenda, uretse ko nabyo bishoboka, ariko noneho cyane cyane ngenda shaka kuvuga cya gihe cyo gusohokana muri babiri, mwibuka bya bihe byiza mwanyuzemo kera, mwibuka umubano wanyu aho wavuye naho wageze, muganira museka nk'abantu babiri. Ni ikintu cyiza cyane kuko mwa mukreye souvenir cyangwa se mwa mushyize kimwe mu bintu by'amateka muzajya mukomeza kwibuka, mukibuka ngo kuri Noheli yo mu mwaka wa 2019 kuri Bonaneshire 2020 twarasohotse, twarishimye, twagize akanyamuneza kandi kakaba karabaye ipfundo ry'ibigiye gukomerezaho mu mwaka wose. Ikindi nanone nifuza ko mugerageza muri iki gihe haba muri ibyo bihe byo gusohokana cyangwa se muri mu rugo, ni ukugerageza kuba romantike. Mugerageze kuba romantike, ndabibasabye kubera ko usanga abantu bamaze kurushinga, bamaze nk'amezi atandatu babana cyangwa se umwaka, baba bumva ko kwezi kwabo kikwarangiye, barabaye ba bantu batakitanaho cyane, nyamara umwe agikunda undi cyane, umwe agikunda undi bikabije. Ni mubigire rero igihe cyo muri izi mpera z'umwaka, igihe cyo kwita kuri mugenzi wawe, igihe cyo kumukorera akantu wajya gutekereza ku mutima ariko ukavuga uti ngakoze nagaragara nk'umusazi, igihe cyo kumuha keya, igihe cyo kumwitaho, igihe cyo kumera nk'abakina filime. Mwongere mugire urukundo ruryoshye, museke muri salo mureba TV, umwe aryame ku wundi, mu cyumba muryame murebane muganire, ni ibintu byiza cyane kandi byongera bikagarura urukundo. Noneho icya gatatu ushobora kuvuga uti shangazi koko, ariko ni ikintu cyiza cyane kandi gishobora kubafasha, ni mugerageze pozisiyo y'ubusazi mu gihe murimo mukora cya gikorwa. Birashoboka ko umwe muri mwembi hari pozisiyo cyangwa se uburyo ahora atekereza ati buriya buryo bwaba bumeze gute, cyangwa se abantu babutekereza bakavuga ngo bakora imibonano muri ubu buryo babigenza gute, se byaba bimeze gute, se byaba biryoha, ukumva umeze nk'ubyifuza, ukumva umeze nk'utekereza ngo byaba bimeze gute. Iki gihe gishobora kuba ari igihe cyiza kurusha ibindi, muri cya gihe mwamaze kongera kwishima, museka, muganira, mwitanaho, muhana keya, ko wapropoza uwo mwashakanye kugira ngo mugerageze icyo kintu.
mugerageze icyo kintu, niba mutarabikorera muri salo na rimwe, ubungubu akaba aribwo mugiye kugerageza, niba mutarabikorera mu rugo hanze muri jaride, kandi wumva ari ibintu ushaka cyane, ubu akaba aribwo mugiye kubigerageza, n'ibindi ntashatse kuvuga, bya bindi navuga nti ni bimeze nk'ubusazi, bya bindi by'ubusazi wumva uvuga uti ese twabigerageza, hanyuma muri uko kubigerageza byaba byiza mwabanje kureba iyi video mwembi kugira ngo uwo ngo mwashakanye ataza kugutekerereza akaza kwibaza ngo ibyo bintu bikuyeho ubitekereje gute, kandi mwaba mutanayirebye nabwo ukaba ufite ukuntu uri bubisasire ukabanza ukamwereka ko ari ibintu ujye utekereza wumva ushaka ko mukora muri iyi minsi mikuru kugira ngo mwumve uko byaba bimeze, ariko ukanamwibutsa ko we nibitaza kumunyura cyangwa se niba yumva bitamujyamo muza guhita mubirekera aho ngaho atari ngombwa ko muza kubikomeza, kuko ni experience muba mugiye gukreya cyangwa se ni n'amateka muba mugiye kwandika, ibintu muzajya mwibuka mugaseka mukavuga muti cya gihe ibuka ibintu twakoze none twasanze bibishye nta nubwo twakongera gutekereza kubikora, abantu babikora baba bameze gute, cyangwa se ugasanga wow byarabaryoheye none musigaye munyuzamo mukongera mukabikora kandi mwabikora mugahita mwibuka wa munsi wa mbere mwabikozeho. Ibyo ngibyo rero nabyo ndabibifuriza, hanyuma mwibuke yuko ipfundo rikomeye cyane ryo kugira ngo iki gikorwa cy'abashakanye kigende neza ari ugutegurana. Ndifuza ko muri izi mpera z'umwaka mwagira ibi bihe byo gutegurana bihagije kugira ngo iki gikorwa kize kubaryohera kandi kibe ikitazibagirana. Noneho rero muri izi mpera z'umwaka abantu benshi bahana gift, bahana impano, byaba byiza cyane guha impano uwo mwashakanye, ariko bikaba byiza cyane cyane umugabo kuba yaha umugore impano ariko ukamuha impano idasanzwe. Reka mwite idasanzwe, ntabwo mvuze ihenze, mvuze impano idasanzwe, ntabwo mvuze impano ihenze. Idasanzwe bisobanura iki? Niba hari izo ujya umuha, tekereza ku kindi kintu noneho, cyangwa se ugira ukundi kuntu bigenze, ukundi kuntu ube creative, noneho umuhe impano. Ibyo ni ibintu byiza cyane. Ariko nubwo namaze kuvuga ngo abana mubashyire ku ruhande, umuryango mushyire ku ruhande, inshuti n'abavandimwe mubashyire ku ruhande, nabo bari mu bantu batuma mugira ibyishimo, bari mu bantu batuma mwisanzura, bari mu bantu batuma munezerwa, nabo mubashakira umwanya wabo muri iyi minsi mikuru, hanyuma nabo mwongere musohokane nabo, noneho mubone ukuntu bibaryohera, umunezero wanyu ukagenda ugasagamba, nibura mukava muri iyi minsi mikuru mucyaginze batiri yuzuye umurunga w'urukundo wakajijwe ku buryo koko bizabasindagiza muri 2020. Ndabifuriza kugira iyi minsi mikuru myiza cyane, nawe ufite iyindi idea cyangwa se ikindi gitekerezo wumva abantu bashobora kugerageza ubundi iyi minsi mikuru ikababera myiza, ushobora kuza kugishyira hano muri comment, urabukoze cyane. Hanyuma ibuka gukanda subscribe niba utarabikora, wowe wayikanze cyane ndagushimiye cyane, ndagukunda cyane, hanyuma wibuke gukanda like no gusharinga n'abandi kugira ngo twese dukomeze guhana amakuru no gukomeza kwiyubaka. Urakoze cyane.